Shalom bene data mwese mukurikiye uyu mwanya tujye kuganira ku ijambo ry'Imana. Amazina ni Pastor Kwizera Jean Baptiste. Nshimishijwe nuko Imana iduhaye umugisha kugira twongere dusangire uyu mwanya. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rigufi nifuza ko byaguhesha umugisha. Ni amagambo turi busange muri Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro ibice 32. Turasoma duhere ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 13. Reka dusome. Kandi Yakobo arambaza ati, Mana ya sogokuru Abrahamu, Mana ya data Isaka, Uwiteka, ntiwambwiye uti subira mu gihugu cyanyu no muri bene wanyu, nanjye nzakugirira neza? Kubw'imbabazi zose n'umurava wose wagiriye umugaragu wawe, sinari nkwiriye guhabwaho n'ibyoroheje hanyuma y'ibindi, kuko nambutse Yorodani mfite inkoni nsa, none mpindutse imitwe ibiri. Ndakwinginze unkize mwene data Esawu, kuko mutinya ngo ataza kunyicana n'abana na ba nyina. Nawe warambwiye uti, sinzabura kukugirira neza, nzahwanya urubyaro rwawe n'umusenyi wo ku nyanja utabarika. Amen. Mwene data ndagira ngo tuganire kuri aya magambo make. Nihaye umutwe uvuga ngo kumaramaza igihe uri mu masengesho. Muri iki gice dusanzemo inkuru ya Yakobo. Tuzi inkuru buryo ki Yakobo yahunze Yakobo amaze kuriganya umugisha wa mukuru we. Tuzi ko Yakobo avukana na Esawu, yavukanye nawe bavutse ari impanga. Esawu yaje mbere, Yakobo aza ari uwa kabiri ukurikiraho. Hanyuma igihe kigeze, Yakobo ariganya umugisha wa mukuru we Esawu. Ntabwo ndi bujye muri iyo nkuru, ariko Yakobo yarahunze. Yahunze ari we wenyine, afite inkoni yonyine. Hari amasezerano menshi Imana amuhereye mu nzira. Nyuma yaho agiye kwa nyirarume Labani, tuzi ibyahabereye. Igihe cyarageze rero ashaka kugaruka, kuko Imana yari yavuganye nawe gusubira iwabo aho yaturutse muri bene wabo, kuko hari isezerano yari yamuhaye. Yakobo ageze mu nzira, atuma abagaragu be kujya kureba Esawu kugira ngo bamenye amakuru ye, ndetse banamuburire yuko Yakobo agarutse. Icyakurikiyeho nuko abagaragu ba Yakobo baragarutse. Bageze aho Yakobo yarategerereje inkuru iri buze kumugeraho y'uburyo mukuru wameze, abagaragu bamubwira yuko Esawu yiteguye kuza kumusanganira afite abantu 400. Ibyo byateye Yakobo ubwoba, ndetse bimutera kugabanyamo ibyo yari afite byose, inka, indogobe n'ibindi byose, n'abantu n'abagaragu, abigabanyamo imitwe ibiri. Yibwira ati, aharaho Esawu naza kunyica cyangwa se kundwanya, cyane cyane ko yarazanye n'abantu benshi, yibwira ko ageje kwihorera. Aravuga ati, niyica umutwe umwe, byibuze undi mutwe uzarokoka. Bimutera kujya imbere y'Imana, bimutera kujya gushaka mu maso h'Imana. Ikibazo, ese wowe iyo uhuye n'ikibazo ni hehe uhungira? Uhungira ku bantu cyangwa uhungira ku Mana? Yakobo muri uyu mirongo mike iranga guhera ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 13, turahasanga buryo ki twakwiga cyangwa se turakuramo isomo rikomeye ry'uburyo dukwiye kwitwara igihe cyose duhuye n'ikibazo gikomeye. Muri iri sengesho harimo ibintu byinshi twakwigiramo. Mu murongo wa 10 n'umurongo wa 13 turabona buryo ki Yakobo atangiye asenga. Aravuze ati, Uwiteka waravuze uti. Yatangiye agaragaza isano ye afitanye n'Imana. Aravuga ati, Mana ya sogokuru Abrahamu, Mana ya data Isaka, Mana Uwiteka, si wowe wavuganye nanjye uti? Umurongo wa 10 reka turebe. Umurongo wavuga ngo, kandi Yakobo arambaza, aravuga ati, Mana ya sogokuru Abrahamu, Mana ya data Isaka, Uwiteka ntiwambwiye uti subira mu gihugu? Umva, atangiye abwibutsa Imana isezerano.
atangiye yibutsa Imana, mbese isengesho rye rigiye kubakira ku rufatiro rw'isezerano Imana yamubwiye. Ariyo mpamvu ngiye kukubwira nawe ngo isengesho ryawe iryo ari ryo ryose, igihe ryose rizaba rifite, igihe cyose rizaba ryubakiye ku isezerano ry'Imana, nta hantu ntabwo Imana izabura kugusubiza, kuko Imana iyo uyisubije icyo yavuganye nawe, ntabwo ari umwana w'umuntu ngo yivuguruze cyangwa se ngo ibeshye, ibasha kukumvira, cyane cyane yuko iyo wubatse ku ijambo ryayo cyangwa se ku isezerano ryayo. Yakobo yageze muri ibi bihe bijyanye n'ibibazo bikomeye yari afite, nk'uko natwe twese duhura n'ibibazo mu buzima, bituma yikubita imbere y'Imana ayibutsa isezerano. Ese ho hari isezerano waba ufite Imana yaguhaye? Niba hari iry'isezerano, hari isezerano Imana yaguhaye, ni ukuri ndakwizeza yuko uri amahoro kandi urashikamye ndetse urashinganye, kuko ntacyo uzaba, kuko Imana yaguhaye iryo sezerano yari guhaye izi kuzahura n'ibyo bibazo. Yabwiye Yakobo ko izamugirira neza. None Yakobo ahuye na challenge, ahuye n'ibintu bimuhinyuza, ahuye n'ibintu bimwereka yuko ibyo Imana avuze bitari bushoboke. Yakobo bimutera kujya imbere y'Imana. Iyo ufite isezerano ry'Imana rero, ukabona hari ibintu bije bihinyuza cyangwa se bigamburuza cyangwa se bivuguruza ibyo Imana yakubwiye, ndakubwira ngo ntuzajye ugira ubwoba, kuko igihe cyose ugize ubwoba ni ikimenyetso cy'uko washidikanyije ku cyo Imana yavuze. Umuntu wese ufite isezerano, iyo ahuye n'ibihe bimugoye, amenya yuko niba isezerano rye ritarasohora, nawe ntashobora gupfa igihe cyose isezerano ry'Imana ritarasohora kuri we, kuko Imana yari guhaye ubuzima bwawe. Isezerano rero ni ubudahangarwa. Iyo ufite isezerano uba ufite ubudahangarwa imbere y'Imana. Isi yakwihinduriza, amazi mwuzure waza, uko byamera kose ujye umenya yuko isezerano ufite nta kizarihindura, niba koko ugishikamye kuri iryo sezerano. Ikibazo ni kimwe, byose biterwa n'umubano ufitanye n'Imana yawe. Ese hari umubano ufitanye n'Imana? Niba ufitanye n'Imana umubano mwiza, ni ukuri ntugire ikibazo, ntugire n'ubwoba, kuko icyo tuzi ni uko isezerano ry'Imana ritajya rihinduka, kandi icyo Imana yavuze cyose kirasohora. Wizere rero yuko Imana iri hamwe nawe, kandi niwizera yuko Imana iri hamwe nawe, wizere ko situation, ibihe icyo ari cyo cyose cyagutera, Imana yawe irahari. Hagarara rero mu isezerano yaguhaye, hanyuma uyibwira uti si wowe wavuze uti. Yesu atwigisha uburyo bwo kuba precise, cyangwa se gusenga udahuzagurika, gusenga urasa ku ntego. Yesu yagiye kenshi ahura n'abantu bafite ibyifuzo bitandukanye. Reka dufate urugero rw'ijambo ry'Imana turi busange nanone muri Matayo 20:32, aho turi buze gusoma amagambo Yesu yavuganye n'abantu, ariko aho ngaho turaza kuhasanga amagambo Yesu, ikiganiro Yesu yagiranye n'impumyi ebyiri, aho zamuhamagaye ziti Yesu mwene Dawidi dutabare. Bamaze kumuhamagara arababaza ati se muragira ngo mbakorere iki? Hari ijambo Yesu yakunze kuvuga. Baratabaje bati Yesu mwene Dawidi tubabarire. Yesu arababaza ngo murashaka ko mbagirira iki? Bivuga ko icyifuzo cyabo, isengesho ryabo ntago ryari ririmo rica ku ruhande, kandi Yesu arashaka, cyangwa se Imana ishaka yuko nujya imbere yayo yibwira uko wiyumva, yibwira icyo ushaka udaciye ku ruhande, kuko Imana ntago ikenera imitoma yawe. Imana ikeneye yuko yibwira umutima wawe, yibwira amarangamutima yawe. Uri umwana, yibwira ikiri ku mutima udaciye ku ruhande cyangwa se udaciye hirya no hino, kuko Imana ishaka yuko uyibwira. Umva ayo magambo ukuntu avuga umurongo wa 30, dusome 30, wenda duhere kuri 30. Impumyi ebyiri zari zicaye iruhande rw'inzira, zumvise yuko Yesu ahanyura, zirataka cyane ziti Mwami mwene Dawidi dutabare. Umurongo wa 31, abantu barazicyaha ngo zihore, ariko zirushaho gutaka ziti Mwami mwene Dawidi tubabarire. 32, Yesu arahagarara, arazihamagara, arazibaza ati murashaka ko mbagirira ne? Murashaka ko mbagirira ne? Iyo ugiye imbere y'Imana, hari Imana iramirwa kumva uca hirya no hino, ikeneye kuyibwira. Ni nkaho yakomeje ngo ndabyumva uje gusenga, ariko niki kikuzanye? Urashaka ko nkugirira ne? Urashaka nko nkora iki? Ndagira ngo twige gusenga, wige kujya imbere y'Imana urifite precision, ushaka kuyibwira directement n'icyo ushaka, kugira ngo yasimbyanze
kuyihimbaza simbyanze, ariko niba ugeze mu gihe cyo gutanga icyifuzo, tanga icyifuzo kiri ku mutima wawe, ukiyibwiye udaciye ku ruhande, kuko Yesu yagiye akenshi abigaragaza mu buzima bwe, abantu bamubwira bati tubabarire, tugirire neza, avuga ati oya, n'icyo ushaka ko nkukorera, n'icyo ushaka ko nkugirira. Turasanga ahandi Yesu yahuye n'abigishwa babiri ba Yohana. Yohana amaze kubabwira ati dore umwana w'intama w'Imana, maze baramukurikira. Abonye bamukurikiye muri Yohana 1 umurongo wa 38 arababaza ati se ko munamunkurikiye murashaka iki? Buri gihe Yesu abaza umuntu ngo urashaka iki? Imana irakubaza urashaka iki? Ujye gusenga n'icyo ushaka by'ukuri, niki ushaka, nicyo ukeneye, kuko icyo ukeneye niki Imana ishaka kumenya, ntabwo ishaka kubanza guca ku ruhande hirya no hino. Haleluya. Yesu ni Imana kandi azi byose, ariko nubwo azi byose ashaka yuko ubwira Imana ikiri ku mutima udaciye hirya no hino. Iyo bari kugira ngo Imana ntacyo yitaho, wagenda ukayibwira uko ushaka kose ikishakishiriza, oya, ntabwo Imana ishaka kwishakishiriza, nta nubwo ishakisha kuko izi byose, ariko irashaka ngo ujye imbere yayo ufite ikibazo kikuzanye, ufite icyifuzo kiri precise, ufite ikintu umutima uvuga uti ngiye kubwira Imana yanjye iki n'iki. Haleluya. Ibi biranezeza cyane, kuko igihe cyose ujya imbere y'Imana yitegura kuyibwira ngo niki ushaka. Icyitonderwa rero, ujye ubwira Imana ikibazo cyawe mu buryo bweruye. Uburyo bweruye ni ubuhe? Niba urwaye ubwo uti Imana ndwaye ikibazo, indwara iyi niyi, mfite ikibazo, umutwe uri murandya, nkiza umutwe, ndwaye ukuguru, nkiza. Impumyi iravuga ngo ndashaka guhumuka, wowe niki ushaka? Reka guhera uyu munsi dutangire twige buryo ki bwo gusenga, buryo ki bwo twajya imbere y'Imana tudahuzagurika tukadaca hirya no hino. Niba ushaka ko igisubizo cyawe cyiza ari cyo, tanga icyifuzo kizima, baza ikibazo kizima kugira ngo ubone igisubizo kizima. Gusenga rero udafite intego ni ikibazo, kuko usoza nta bisubizo ubonye biturutse mu masengesho yawe. Niba ushaka gusubizwa, ufite icyo wasaba Imana, kigisabe uko kiri. Reka nsoze nkubwira ngo Imana yacu irashaka gusubiza isengesho ryawe, ariko iki ikeneye ni iki mwene data? Wowe urimo kuntega amatwi, urimo kunyumva, urimo kundeba kano kanya, Imana irashaka yuko ujya imbere yawe ufite umutima utunganye. Muri Zaburi ya 5 avuga ngo ntabwo Imana ari intambira kibi. Niba uzi ko ufitanye isano nziza n'Imana, ufitanye umubano mwiza nayo, ufitanye ubusabane nayo, ijya imbere yayo udashidikanya, uzi ko Imana yawe ihari, Imana yawe ikumva, kandi uyibwire ikiri ku mutima wawe udashidikanya. Kandi ibyo ngibyo ubiyibwire wubakiye ku isezerano yaguhaye. Niba nta sezerano ufite, fata ibihugi imbere y'Imana uyishake, ushake mu maso hawe izaguha isezerano mu buryo butandukanye. Shobora no guha isezerano mu ijambo ryayo, kuko iri jambo ry'Imana ryuzuye amasezerano y'Imana menshi, natwe ndetse tureba nk'abakristo b'iki gihe. Jya imbere y'Imana rero, uzi icyo ushaka, ujya imbere y'Imana umutima uticira urubanza, ujya imbere y'Imana uyisaba uko umutima umeze, udaca hirya no hino, kuko idashaka kwishakishiriza, ahubwo irashaka yuko uyibwira ikiri ku mutima wawe, kuko yiteguye kugusubiza. Reka Imana iguhe umugisha komeza gutega amatwi, cyangwa se ukomeza gutekereza kuri iri jambo tuganiriye, naho ubutaha Imana iguhe umugisha.